Icyamamare mu myitozo ngororamubiri Ashton Hall uturuka muri Amerika, nyuma y'uko afashije Ashton Small uzwi nka Kagarara mu Rwanda, akamuha imodoka nshyashya ya Kia Sorento. Yavuze ko we ndetse yanasobanuye ko gufasha aribyo ashyize imbere kurusha kuba umusitari cyangwa kurusha kumenyekana. Avuga ko kugira ngo nawe agere aho ageze ubu byatewe n'uko yafashijwe ndetse akizerwa n'abandi bantu bari bamurenzeho, bikaba byaratumye agera aha ngaha. Avuga ko rero kuba yafasha umuntu umeze nka Ashton Small cyangwa se uzwi nka Kagarara, akamufasha akagera aho amukura n'aho amugeza ubushobozi bwe afite, avuga ko aricyo kintu cya mbere Imana ishaka. Nyuma y'uko amuhaye imodoka nshya ya Kia Sorento ndetse yamuhaye n'5000 by'idolari byo gutangira ubuzima, yavuze ko mu buzima niba hari ikintu ufite urusha umuntu runaka, mufashe kuko ntabwo wamenya ejo uko bizagenda, cyangwa ejo bundi ushobora gusanga uwo nguwo usuzugura ngo afite ubumuga, ngo afite iki, ejo bundi ari we nawe ugufashije, cyangwa se ari nawe ugufashije abana. Yanasobanuye ko atari uyu wenyine afashije, yavuze ko nka Ashton, Indian Ashton Hall, uriya mugabo bagendana wo mu Buhinde, nawe yamufashije igihe yari akeneye ubufasha. Avuga ko gufasha aribyo bintu bya mbere, kandi iyo ufasha Imana nayo iragufasha. Ibi yabitangaje ubwo yari ari muri Kigali Universe, aho bari bagiye guhurira ndetse no kwiyerekana n'aba content creator bo mu Rwanda, ndetse Coach Gael na The Ben nibo bakiriye, ni nabo bari abashyitsi bakuru muri uyu muhango. Aba content creator nk'aba Rutambi, ba Bogari ndetse n'abandi baje gufatanya na Ashton Small, Ashton Hall ndetse na Indian Ashton Hall kwishimisha ndetse no gukora imikino itandukanye kugira ngo bamenyekanishe ibyo bashoboye ndetse banamenyekanishe igihugu muri rusange. Ashton Hall uri mu ruzinduko muri Afurika yavuze ko yishimiye kuza mu Rwanda, ndetse avuga ko nyuma yo kuzenguruka Afurika azagaruka mu Rwanda, by'umwihariko akazaza gusura Ashton Small ndetse akazaza gusura n'ibyiza bitatse igihugu cy'u Rwanda. Bagiye kurara muri Marriott Hotel aho bacumbitse nyuma yo gukora byari byabazinduye uyu munsi, aho bitegura kurira rutemikirere mu gitondo cyo kuri wa gatandatu berekeza mu kindi gihugu gitahiwe gusurwa. Ese wowe ukurikije uko ubonye ibirori byagenze ndetse n'uko ubonye byitwaye, n'icyo wavuga uretse kuvuga ko Imana ariyo yonyine igena igeno ry'umuntu ndetse ikanamugenera ibimukwiye ndetse n'ibyo bizamutunga, bizamubaho igihe cyose. Uyu musore Kagarara, kora subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku wundi. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.